Warebye ko banshutse? Baragututse? Baranshutse. Ako mana. N'imisatsi. Nyine nanjye ndagira ngo nkubyarire umwana uvuye ku umwana unareba anavuga ngo mwamwa. Yewe mama, uzi ko bino bisuko bimeze nka bya Ashize none. Sinagusezeranya Bugatti, gusa anytime nzaguha umugati, nzaguha umugati. Oya, sinzavara hagati wambaye kabu zafunga bu. Ku mana, halo se man, wanze n'imodoka man, nkajya ku kazi hakiri kare. Gira nyine, gira capu capu man, yicara kujya ku kazi. Kanze ndaje tuvugane, kanze ndaje tuvugane mu kanya. Aho kuva mu gitondo nigeze nk'uwo mutima, nigeze nk'uwo mutima. Yewe, wabaye iki? We. Egera ingofero mama yanguriye. Urashize none. None se iki ni igice uteruye? Ni umwana wose kuri kugendana na televiziyo bite? Oya, ntabwo ari televiziyo, aya ngiyi ni inda y'abakire. Nawe ujya kubyara umwana nk'uyu? Reka nanjye nifate ku mwana wawe. Uramutwara, banza ubike iyo televiziyo kugira ngo natagomba kuyifata. Yewe, none se? Kino kigabo kiri kunkara hano. None nawe urumva ari byiza? Ndabyanze. Akaraka niko. None se nta kuntu? Ashyira nkuhe ku. Jewe nyine ntabwo nshaka abana cyangwa n'iki, nyine. Reka rero rwanda ushyire hano, ushaka kumpa ikidaya cy'umwumbati? Urashize. Cya kindi. Oya, nacyo ndakiguha, nacyo ndakiguha. Si ubona se njye ndi umukire niko se? Hari umuntu waje kandi uri gukora no ku bintu by'umwana, ibyo mbanze n'ubu. Oya, ntabwo ari ibintu Hari by'umwana. ikigabo cyaje nanone gifite imene w'iyi kijyana ruguru mu bikenyeri, kikazaza kiza kiza. Jewe noneho njye nta nubwo ndakujyana mu bikenyeri. Jewe kuko ndi umukire hano mfite inzu, ariko se kuraho utu tuntu twawe, noneho tuno tugofero natwo. Oh my God. Ni nawe. Oya. Turayitwara. Natayitwa niko nyine hari ahantu nendaga kugira ngo tugendane, bimeze bite? Wahita unjyanira n'ubundi mwana. Ndahita nkuhereza umwana nyine, ureke umwana unareba unavuga, akana keza kanaseka. Reka mujyane mu gitanda. None se, reka Ngiye kumuryamisha. Ugiye kumuryamisha? Musenze atigende. None se- Urangurira ikidaje umutuga. Ndakikugurira byose, ndabikugurira icyo ushaka na bombo ya shokora. Urugwana ngiye kururyamisha. Ruryamisha. Kandi ugiye hano mu gitanda. Oya, wijyana kure, wijyana kure kuko Ni hano mu gitanda cy'umwana namuguriye, dore ngiki. Bombo ya shokora yajya Mana yaje kunyibyarira ubundi cyuzi. Ibyarira ubicyuzi. None aka ngaka nako reka tukareke, sibyo, kugira ngo ibi ngibi. Uyu mama yanuka, reka nayo nyihereze. Mama yawe yagutuka? We reba ahantu umurambika, sibyo? Warebye ko banshutse? Baragututse? Baranshutse. Ako mana. N'imisatsi. Nyine nanjye ndagira ngo nkubyarire umwana uvuye ku umwana unareba anavuga ngo mwamwa. Jyana. Nuko ndakugurira bishwi y'imyumbati. Ubuse wowe uzabyara inzobe ko mbona uri umukara? Ntabwo uzabyara inzobe. Oya, ibyo byari umuntu mutukuru utukura utukura. Ntabwo mani uri rurerure cyane. Oya, ntabwo ndi rurerure, nzakora. Akwitaye. Ushaka kwitahira? Oya, nyine ndimo ndagira ngo uze nyine tugire ahantu tujyana, sibyo? Yego, tugire ibyo dukoranaho, sibyo? Ushaka kumpa igikoma? Oya, n'igikoma byose na bishwi ya shokora. Biswi ntabwo nyizi. Oya, ngwino ngucire. Nzi rwa rutsima rw'ubusheshanyo. Rw'ubusheshanyo. Urankoresha niviriye gusenga ntananiyagarura. Apfu gusenga se. Inzara yawe nayo ni umunsi rwose. Erega buramenya ngo turashaje ubu naho madamu agakoma karasa ryari keri k'inzara inyishe mu karuko agakoma ngo karasa sangahera. Umwana wacu yahuye n'ikibazo yakabaye ari Sha wa muntu we, biriya byo iyo ubigarutseho byara umwana umwe akakubera kuriya. Biba bibabaje gusa yewe ndeba mu ijuru nkavuga ati Mana uzamurinde pe, kuko ntakundi. Nanjye nibyo mpora nsengera uzi ukuntu Umwana wacu ni ukuri arababaje. Reba nk'amezi ashize hafi 7 ataragaruka no mu rugo. Basi hari ukuntu abaga ari n'umusazi akaza tukanamubona. Watugaruriye umwana ko Tukanamubona. Reka madamu, buriya uri no kureba umwana impande yawe nubwo yaba ameze ute, hari ukuntu uba umuguyaguye ugira uko. Noneho sinzi iyo yagiye. Gusa n'utwo dukwi nyine nawe biriya tujye tubireka. Ugendeshe tebuka tebuka. Madamu none ibyo Habaye iki? Habaye umwana wacu, umwana wacu, umwana wacu. Akose muzehe, ibi ni ibiki? Mana Nabera araje. Nagukumbuye cyusa. Uyu se ni Cyusa? Muzehe, ibi ni ibiki? Uyu mwana wacu yabaye iki? Muzehe, muzehe, mwana koko koko koko. Mwana kuko utuzi neza, none ibi ni ibiki wadukururiye? Uwo muntu muri kuvuga urazi nari nimufitemo hano, reba ariko. Oh my God. Ureba uwo muntu afite isura wajyana ikirayi cyakoze impanuka, none afite uruzuru. Muzehe, ko nta Afite izuru wajyana igipine. Muzehe! Uzi ko twari papa twari turi kumwe, arangije apfuna ibiro 2 by'ibimwira kugira ngo Nuwe bwakabyara Mana, kubera iki koko koko? Mana, kubera iki wemeye kungenera irigeno koko? Iyo umbabarira koko. Kandi nakubwiye ngo uwo muntu murebemo hano, arimo hano, reba nguyu. Uzi uwo muntu nabonye mwenda kugira amazuru amwe. Ko mana yanjye nk'ibi. Mama, uzi ko bino bisuko bimeze nka bya bindi nasutse Ngo iki? Iyo wiga usokoza cyanjye nagitari, nkunda gusokoza, kandi ibi bintu bimeze nk'iki. Umwana wacu, mana yanjye, uyu mwana Ni ukuri, ni ukuri. akeneye no kuvuzwa muzehe, akeneye Ibi bintu bimeze nk'ibisuko nanjye nara Ariko mwana we, data uwo muntu se wamumenya? Ma, nakuntu isura ya papa yikunje nka cya gikariso cyawe cyatinda kumanika hahandi. Tubwira umuntu waguteye iyo nda. Uwo muntu Tubwira umuntu waguhaye ntabwo waba umuzi. Eh, waguhaye inda. Hari ahantu muzi. Uramuzi? Reka tujye Tugende kumusura. Tunamushimire. Tujye kumusura tumushimire, tumushimire. Yanguriye n'ikidaya cy'umwumbati cy'umutungo. Cy'umutuku nare. Reka tujye kureba umuhungu ya. Duhita tumufunga, nta bintu byinshi. Nta bintu byinshi. Niruhiye nya. Dore cya kigabo, urabona ko gifite Ni ruri. Ni kiriya cyambaye ikinuzo cy'umutungo. Imbago we. Ngareba ma, bifite ibizuru nk'ibyo kimwe. Cya kigabo, reba reba na ya mazuru nakubwiraga. Ya ya uyu. Ninde ariko bwe? Wowe. Iki se? Erega ntabwo murimo murambwira ibintu Ni cya natazi kigabo. ubwo. Umeze n'ukureshya. Cya kindi cyanyatse ya ngofero. Ariko se mwebwe kuki muza mwibesha ku bantu? Jewe murabona jewe muza muntunga intoki umuntu w'umukire ufite amahoteli n'amahoteli mukaza. Papa na mama. Nta kurundo wa mukinga wajyaga kumfatira umwana wanjye mwiza gutya nkande wo. Reba ukusu. Utwangiriza umwana. Ukamufatira umwana ungana gutya. Ariko mwasase. N'ubusirimu ufite. Muza mubeshyera ku muntu mubeshyera ku Na mama ashaka kubona. Na mama wawe arawushaka. Mwegame w'akakundi wasaga. Sha mwebwe ndumva ibyanyu nta Oya gahunda. ntabwo wavana. Nta gahunda bifite. Ku mwana wanjye. Nta gahunda bifite. Twangirije. Urumva wagira umwana wanjye gutya ugahita ugenda uko wibona. Oya mwebwe nta gahunda. Aho hehe ihotera abantu baba bameze. Reba bombo yanjye, ya bombo yanjye. Agasha, iyi ntabwo ari bombo mwana, iyi ni imburu. Ya bombo. Tumujyane. Ko ariyo ngegera sha wangiza abantu uko yiboneye sha. Ku mana yanjye, sha umva iyo mbimenye. Ubu si iyo ndeka kwirirwa mfata uriya mwana ubana n'ubumuga bwo mu mutwe.